Karibu na none ku Gasusuruko TV urubuga tubagezaho ibiganiro bitandukanye tubanje kubasuhuza aho muri mu bice bitandukanye njye basuhuza nitwa Josiane Iradukunda ngiye kubagezaho ikiganiro cy'uburyo ushobora guteguramo amashu atekanye n'inyama gutekana amashu n'inyama niko twabyita tugashyiramo karoti tugashyiramo ibirungo bitandukanye turaza kwifashisha karoti nkuko muri kuzibona twifashishe poivro nkuko muri kuzibona nafashe poivre imwe twifashisha inyanya eshatu noneho tuze gukoresha n'igitunguru cya onyo muri kukibona tuze kwifashisha na sauce tomate ndakoresha imwe n'igice nze gukoresha n'umunyu n'amavuta n'amazi nibyo ngibyo turi buze gukenera rero muze kubana natwe muri iki kiganiro ni ikiganiro cyiza cyane nuza guteka ibi bintu uraza gusanga wari wara umva ni ibiryo biraba biryoshye cyane reka dutangire mbereke uburyo kimbitegura utarakora subscribe ibuku kandeho usharinge iki kiganiro cyacu nubona ari cyiza kandi noneho ujye ukomeza udukurikirane urebe ibiganiro byacu bari byiza reka dutangire ntabatindiye mbereke uburyo dutegura tugiye kubanza dufate izi nyama abarizo tubanza mu isafuriya n'amavuta noneho nisisa kumuka tuze gushyiramo amashu tugenda tubikurikiranya muragenda mureba ndagenda mbabwira icyo ngiye gukurikizaho murakoze reka dutangire reka dushyiramo amavuta yacu mu isafuriya amavuta ashya tugiye gushyiramo ntabwo turi butegereze ko amavuta ashya tugiye gushyiramo inyama nibyo biba ari byiza noneho turategereza zishyeho gakeya nizimara gufata irangi nibwo turashyiramo amashu turategereza zifate akarangi aba aribwo dutangira gushyiraho mo amashu yacu ndetse na karoti tugiye gushyiramo umunyu turashyiramo akayiko gatoya akangaka ko ku meza k'umunyu urabona ko gitangiye gufata irangi ariko ntabwo kizafata irangi neza ku buryo ushaka kugira ngo bize kugenda neza bamaze gufata irangi tugiye gushyiramo amashu nk'uko muri kubibona amashu yo arahita yibyarira amazi murabizi aya mashu namara gusa nkaho ahiye turahita dushyiramo karoti kuko karoti zo tudashaka ko zishya cyane mukomeze mukurikire rero ikiganiro tukirangize tugiye gushyiramo za karoti zacu twakase mu buryo buhagaritse nazo turategereza zise nk'izishyaho gakeya tubone gushyiramo ibirungo sasa puwaro onyo na puwavuro n'ibindi twateguye gushyiramo cya gitunguru cyacu turahita dushyiramo na puwavuro dushyiremo n'inyanya tugiye gupfundikira nk'iminota itatu cyangwa itanu hagati y'itatu n'itanu bitewe n'ibirungo ukunda hari abakunda ko ibirungo bidashya cyane hari n'abakunda ko bishya cyane turahita dupfundura turi gushyiramo sauce tomate tugiye gushyiramo sauce tomate yacu bavuze ko turashyiramo kamwe n'igice karaba gahagije kugira ngo imboga zacu zibe zisa neza cyane ntabwo turahita tugaraguramo kugira ngo
bidahita bishirira ahubwo tugiye kuyisangavangamo gutya kugira ngo ishye noneho turagira bihita birangira tuzunguzamo bihita birangira. Murabona ko rero imboga zacu zigeze ku musozo zahiye neza. Ubu ngubu igikurikiyeho tugiye kuzarura. Mwakoze kubana natwe rero murabona ko ifunguro ryacu ry'uyu munsi twabateguriye rigeze ku musozo asigaye namwe murirebera ko ari ibintu bimeze neza kubitegura izi mboga umva ntabwo wazongera kurya izindi rero ndabashimiye kuba mwakurikiranye iki kiganiro kikaba kigeze ku musozo. Njye na Josiane iradukunda ibuka gukanda subscribe naho ngaho umutuku ukande no kuri iyo nzogera kugira ngo ibiganiro byose tuzajya dushyiraho ujye uhita ubibona tukibishyiraho. Ikindi nari nibagiwe kubabwira ushobora no kuba ifunguro waririsha umuceri nanze kubahisha icyo njye ngiye kuririsha ndaza kuririsha umuceri kandi biba ari byiza cyane biba biryoshye cyane cyane ndabigutuye rero aho muri wabirisha icyo ushaka ariko cyane cyane umuceri biba ari cyane biba ari byiza cyane. Mwakoze kubana natwe kudukurikirana n'iby'agaciro wowe wafashe umwanya wawe ukareba iyi video Imana iguha umugisha mwinshi cyane kandi ikomeze kukurinda bye naho utaha.